Erega iyo dutegura derby tuba turwana na byinshi. Hari igihe aba bajyama ba Gorilla bari kuza ari mission yo kuvuna abakinnyi bacu basanzwe babanzamo. Kuba batababanjemo ntabwo mbifata nk'ikibazo, ariko Fisto ari hanze, ufite n'abandi bakinnyi baza bagatanga umusaruro kurenza Aziz Ben Dawo. Imipira igera muri itatu yose Ben Dawo yatanze yagombaga kuba danger, nuko Gorilla wenda itabaye sérieux cyane, ariko no. Madina, ikipe ya Gorilla mu mukino wa gatatu mwakinaga, mu mikino yose nta kipe n'imwe ibashije kubona amanota atatu y'imbumbe. Ni iyo rivalité iri kuba hagati ya Rayon Sport n'ikipe ya Gorilla. Erega Gorilla bayishinjije ko ari murumuna wa Rayon Sport. Yaba na Marine yakoraga nk'ibyo Gorilla ikora hano, twakabaye tubona umupira urimo ubutabera. Yaba na Marine yakoraga ibyo Gorilla ikora hano, byakabaye birimo ubutabera. Ariko dukinye mi-temps ya kabiri, ntabwo twakinye mi-temps ya mbere. Gorilla yakinye mi-temps ya mbere, dukina mi-temps ya kabiri. Nuko nabibonye ngewe kabisa. Murakoze cyane. Nishimye kuba n'akababaro nawe uri kubibona, kuba nganyije na Gorilla ni akababaro. Umwana wawe, uzi gukubitwa n'umwana wawe urushyi rwa mbere, ukaza urwana no kujya kumukubita urushyi rwa kabiri. Ibi bintu wallahi birambabaje, ariko icyo mbanza gushimira, ndashimira Imana kuba mbanye inota rimwe. Imana yatubwira ati mu bibi no mu byiza turaza kuzayishimira. Kuba mbanye inota rimwe ndashimira Imana, ariko nabwo nari ndibuze. Ariko mumeze nk'aho murokotse, ikipe ya Gorilla yabayoboye. Tuvuye mu rupfu, tuvuye mu ikaburi. Imana irabanza kudukuramo ikaburi, tuyivuyemo, ariko imaze kukubwira twebwe. Ariko ibi biri kwegekwa ku mutoza ngo yayicaje Oya. abakinnyi. Oya, ikibazo si umutoza. Uretse match ya mbere twaranganyije, ikibazo abafana, ari abafana batazi gukora icyo bita analyse. Match ya mbere twaranganyije, iya kabiri turanganya. None se abo bakinnyi babanzamo ntibari bahari? Subiza abanyamakuru we nawe, ntibari bahari? None se ikibazo ni coach? Icyo kibazo ni turebe abo bakinnyi bacu, urwego dufite ni abo gukina muri Rayon Sport cyangwa ntabwo ari abo gukina muri Rayon Sport? Hari abo gukina muri Rayon Sport, hari n'abadafite urwego, bamwe bakajya muri Gorilla, Musanze, Etincelles. Hari abadafite gukina muri Rayon Sport. Nimba koko uretse nimba Rayon Sport match ya mbere unganyije na Gorilla, match ya kabiri unganyije na Gorilla, match ya gatatu unganyije na Gorilla, ubwo iyo Rayon Sport abo bakinnyi bafite urwego rwo gukina muri Rayon Sport? Hari abo gukina muri Rayon Sport, hari n'abadafite gukina muri Rayon Sport. Bro, tube abasiporutifu, sibyo? Tube abasiporutifu, ntitukajya turya indimi tuvuge uti oya, coach wanjye hari ingingo ntacyo mushinja. Twe tumaze igihe tudaheruka no kubona dutanagenda n'amarira. Coach ntacyo ndi bumushinje ngewe, yakinnye neza. Niyo se niba ngo yakinisha abakinnyi twabaguriye iki? Hanyuma rero uyu mukino wabateguriraga ikipe ya APR kuri finale igikombe cy'amahoro, bimeze bite? Ntabwo APR byo nta bwoba, ni ugusaba umugeni. Amaze kumusaba, bamaze kumuma, nagiye Shorongi bamamumba, nabwiye Jangwa ejo bundi, nabwo ati vuga gakeya, njya gusaba twari turi kumwe, uranyemera ngo mbaye umugore wowe. Jangwa nihangane, umugore waramumaye. Ikibazo gisigaye, njyewe ndi umugabo, ndaza gutwara umugore wanjye APR, umugore wanjye APR 23. Mama arabizi ko nzajya gufata madamu, ibikindi naramaze kubitegura. Cyangwa nihangane, nzaguha igiseke, nzakwambika ingofero n'inkoni nzaba nyifite. Jangwani, niko kabisa, ndagupenda sana, uri umuvandimwe wanjye. Igisigaye ni uko umugore wanjye APR nkamucyura, nkatwara n'igikombe cyanjye, nkagushyira mu rugo. Nta kindi kintu narenza aho ngaho. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Itangazo: aba basifuzi namye mbaka igihe cyose, ba Sayidi bajya baza match zose, turabakeneye. Ntabwo uzumva umuriro yongera kushirira ku basifuzi, turabakeneye. Na Bugesera bazaze, no kuri APR bazaze. Ubundi bibagiyemo Ngabo y'Isonga na Pucuri, babibagiwe. Bazongeremo n'abandi bajye baza. Ikipe yanjye izajya ikina ubushobozi ifite, ariko icyo mbabwiye ki umwanya wa kabiri tuzawucyura. Ubundi Basani nashaka ajya barongora buri munsi, azajye mu Ukicaza kibuga. Basana, urafata ukicaza Basana ngo nuko anywa inzoga, azazinywa buri munsi ahubwo. None se kagiyemo noneho Basane ngo ararongora agira gute? Basane hari umukinnyi wabonye umurusha umukino hariya? Ahubwo Basane ngiye kunywa karikeri mu kanya aze musome. Erega umuntu unywa inzoga wese ntabwo ariko yica urugo mu rugo. Nashake Ni ukuvuga nazakore ngo n'imyitozo. Yasinda yagira gute, ariko akaza akaba umusaza. Mbabwize ukuri, Basane yasinda. Hari igihe uvuga ngo nkagenda umugabo mu rugo, sibyo? Nywa inzoga buri munsi, ariko nyamahira urugo rwanjye. Uri kumva ukuntu bimeze? Uri kumva nararutunze, namenye ko nishyura inzu. Basane rero kumva yuko ngo yanyweye inzoga ngo baramwicaje, inzoga nazo zikina. Ibintu byose ni mu mutwe. Ese mugiye kubaza umunyamakuru, ubu ngubu wamenya ko uri buze Rayon Sport yakinnye, ukarara wasinze, ukarara kuza gutangaza amakuru aha ngaha? Mbabwize ukuri, uyu mutoza wanjye ndamwubaha pe. Hari ingingo ndamwubaha, ariko se nkora n'iryo rya mbere ribaho. Uri kubika umukinnyi kandi wo dushamba ko buriya ikintu atamenye n'ubutaha bimenye ko urazi Kiyovu ntabwo itsinze. Kiyovu ntabwo itsinze, ntabwo nzasohokera igihugu. APR reka ntabwo itsinze mu cy'amahoro. Ndabizi uburyo APR uko itegura, njyewe mbara match irangiye. Ndi kwitegura guterura igikombe cy'amahoro. Wewe watangiye Ibi ni- kwitegura derby. Cyane, ibi ni ibyo ubonye none aha ngaha, hari ibyo uzabona noneho rero kwa Ariko imikino itatu musa nkaho munganya n'ikipe ya Gorilla. Iyi rivalité iri kuva hehe, guhangana n'ikipe ya Gorilla gutya? Man, Gorilla ntabwo ikiri abavandimwe nk'uko twari tuzi ngo Hagi ni umureyo. Ntabwo ari umureyo, Hagi ntabwo akiri umureyo. Urumva iyo agiye guhura natwe, ahubwo niwe mukeba dufite bari raporo na Kiyovu. Hanyuma mwakiriye gute rero kubona inota rimwe kuri Gorilla? Turyakiriye neza rwose. Muracyafite icyizere cy'uko muzasoza ku mwanya wa kabiri? Cyane, ni nayo gahunda dufite twebwe. Ubutumwa ku ikipe ya APR mugiye gukina noneho finali y'igikombe cy'amahoro? Ubutumwa naha ikipe ya APR ni ukuvuga ngo yabuze shampiyona, ikoresha uburyo bwose kugira ngo bahe igikombe kitazwi izina ryacyo, ntawamenya uko cyitwa. Ariko ubutumwa nayiha, biriya bavuga ngo kuri stade ngo amahoro, ngo twahaburiye amahoro, kuri iyi nshuro ntabwo bizakunda. Igikombe cy'amahoro nzagiterura mbimerita, nyitsinze, nyirusha, uzaba uhari nawe uzabyirebera. Amahirwe menshi. Ah, urakoze cyane. Reka twihere amashyi abakinnyi bacu.